None se muzehe, abo ngabo urimo urabwira umukobwa wawe bisize ibiki, abo ngabo ari muri Miss Murenge? Numvise ngo harimo ba bandi bisize ibintu usutirije barya abantu. Ese Keca, wowe uteye uturutse he? Biryogo. Uri umwana w'i Jos. Ese Sete, Nyamajana yakabaye ari hehe? Nyamajana ubundi ntiyari kuba ari hano, ari kuba ari nk'umuntu ushinzwe amasuku muri iri rushanwa, ariko nyine ni ukupfa gusa kwaranje ushira aho ngaho. None se Sete, umugore wawe mwashwaniye iki? Bavuga ko washanywe n'umugore wawe, ngo yaba yarasanze urimo urajabura inyama. Ibyo bintu wabyakiriye ute bimaze kukuvugwaho? Kujabura inyama? Imyenda wambaye noneho wayikuye he? Niyo Smith wambaye, niyo saha wambaye wayikuye he? Swiss. Ah, Switzerland. Ishati, isaha yo? Isaha zo ntabwo ndamenya ahantu ziva, banza zikozwe vuba, igihugu ntibaragishiraho. Se Nyabitanga, uraza gusebya Sete ko ugiye mu irushanwa, cyangwa tubwire? Ntabwo nukongera kugusebya. Se Sete, uraza gukoresha ukuri cyangwa tubwire tubyitege? Ndaza kubibeshabesha. Ese Nyabitanga natsindwe? Nuramuka utsindwe muri runo rushanwa, uzaje ku muhanda w'imaraya, nta kindi uzaba usigaje.